Mwiriwe neza mwese. Cyangwa muri aho duherukanira ni kera ngira ngo twiyamamaza dutembera igihugu cyose, ako kazi nako karakozwe kagira uruhande. Uyu munsi rero n'uwo kubashimira by'umwihariko, hari ugusubiza amaso inyuma na mbere ndetse ya biriya byumweru bitatu twamaze turi mu kwiyamamaza. Hari byinshi iyo ushubije amaso inyuma bituma nanjye mwashimaga nabashimira. Ndabashimiye cyane. Mwahoze muvuga, reka mbivuge ntaza kubyibagirwa, mwahoze muvuga kuvuga amakuru y'amateka yacu n'iki ndetse n'ayo ku rugamba n'ay'iki. Maze nkubwire Faustin Mbundu uvuye hano wari kumwe na Sadati, turi mu birunga, hari abantu najyaga ntuma kujya kuvugana n'abandi hirya no hino no hanze y'igihugu. Yari arimo umwe muri bo. Ni byiza ko abantu nk'abo bamwe baba bakiriho bakahagarara nk'aha ariko inkuru nari ntarageraho, nari nabatumye bamaze iminsi hanze, aza kuzana n'abandi bantu babiri ngira ngo nabo nari natumanye nawe, badusanga mu birunga aho twari turi. Akihagera atya, bakimara bazamutse umusozi ngira ngo ijoro ryose, mu gitondo bamaze kwinjira batya bageze aho twari turi, ngira ngo yabyivugira. Umwanzi adukubita ibikombora tutarabona abasivili mbura aho mbashyira, ndanabimukira mu ndaki yanjye ngo bayinjiremo. Ariko mbona uko mbabwira nti rero nimusubirayo ibindi mbatuma n'ahandi mbatuma, mufite noneho inkuru muzababwira ibyo mwasanze. Uriya musanzu tubasaba cyangwa ibiki, kwanza banahavuye batariye kuko nta byo kurya twari dufite. Nujya kubara inkuru rero bare inkuru z'ibikombora bakubiswe, bare n'inkuru z'inzara wiriwe ko ntacyo wasanze. Nubwo wenda bizatuma abantu ibyo reka tubishyire iruhande, iyo twabishyize iruhande. Ndabashimira cyane cyane, ariko ndetse mu buryo bwo kubashimira ndagira ngo mpere kuri ba masters of ceremony, ari Nathalie Munyampenda, ari avuga y'abagabo, mwakoze kutwakira neza no kudutumira ngo tube turi. Ariko noneho namwe uruhare mwagize n'ubundi ntabwo ari aha gusa, mukoreye no mu bindi mwari kumwe nacu. Reka hari uwavuze
buhamagara abantu bamwe bazi hano ariko hano hatoya ntabwo nabahamagara bose. Ibyiza ni uko hari abahavuye nabo nashaka guhamagara, ariko ndaza kugira ukundi bigenza. Ari abahanzi n'abandi bakoze akazi kanini, ntabahamagara hano kubera ko hari abandi nshaka guhamagara tukaza kuba benshi, ariko ndi bushake ko munyura hano tukabakora mu ntoki tukabashimira buri wese, buri umwe muri mwe. Reka mpere ku muryango wanjye. Ngira ngo bashoboye kuza hano byafasha. Muvuga ko tubabera akabando, nanjye bambera akabando. Hari Ange wanje n'umugore we Bertrand, umugabo we Bertrand, yes, Ian, Ivan, rero n'umukuru wundi w'urugo. Ndabashimira mwese, ariko bafite n'inshuti zabo nazo bakorana nazo zikabatera imbaraga, bakadutera imbaraga. Ndavuga abana umuryango Ian, Bertrand, Ange na Ivan. Ndabashimira, nabo uko mbashimira ni nako nshimira izo nshuti zabo muri mwe, babana nabo kandi babakomeza. Ndagira ngo nshimire umuryango wundi wa FPR uri hano. Ari Vice Chairman, ari Secretary General na Commissioners, ndifuza ko mwaza hano. Commissioners bari he? Abari hano baze hano. Baracyari bato kandi mwihute, baracyari bato benshi. Cyangwa natwe katwigira imbere hano, abimbere then hano maybe here. Yes. Tubaho umwanya. Commissioners ba RPF ndabashimiye cyane. Icyo mugize RPF iricho kubera mwebwe. Nibi byose dukora mubigiramo uruhare runini, ndabashimiye. Najyaga guhamagara na private sector kuko nayo nshaka kuyishimira byimazeyo, ariko nibura twagize ababahagarariye babiri babavugiye. Ariko namwe aho muri, buri umwe wese muri mwe, ndabashimiye cyane cyane cyane. Mworoheje ibintu rwose. RPF ntacyo yababuranye na busa. Babivuze, bayivugiye, ibyangombwa byose twakoresheje, ari amazi abaturage banywaga, ari
transport, hari ibiki byose, ndabashimiye rwose. Hari rero abakora akazi karenze byose, rimwe na rimwe tujya tunibagirwa no gushimira, ariko nabo ntacyo bibatwaye, kuko inshingano bafite ni inshingano bumva, bakunda, bakora neza ku buryo bwose. Abo ni ab'umutekano, hari igisirikare, hari polisi, hari inzego zindi z'umutekano. Ndabashimiye birasanzwe. Si igikorwa cy'ejo bundi gusa, ibikorwa bihoraho, bahoramo, bakorera u Rwanda, bakorera ndetse n'inshuti z'u Rwanda n'abandi tubana, bakitanga, abafite imiryango bakayisiga inyuma, abandi ndetse bagatakaza ubuzima kubera ibyo bikorwa. Ariko buri munsi imbaraga niko ziyongera, ubushake niko bwiyongera, mbese abo turabamenyereye twese, ntacyo twababurana. Ndabashimira cyane. Ndagira ngo noneho bahanzi bakoze protocol, abakoze bamwe bakora akazi kenshi k'ibanze ka ngombwa, ariko batajya bashimirwa uko bigenze. Nabo ndabashimiye, ariko ndagira ngo noneho munyura hano yewe mbisuhurize, mbakore mu ntoki. Murakoze cyane. Asante sana. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze. Asante sana. Murakoze. Yes. Muraho cyane amakuru. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Asante sana. Asante sana. Murakoze cyane. Yes, asante. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Asante sana. Asante kabisa. Asante. Murakoze cyane. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze. Asante sana. Murakoze cyane. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Murakoze. Murakoze. Murakoze cyane. Yes. Asante sana. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze. Murakoze cyane. Yes. Asante sana. Murakoze cyane. Asante. Yes. Yes. Asante sana. Abandi bakiza.
aba protocol nabo bari barimo murakoze cyane asante cyane murakoze cyane asante cyane murakoze cyane murakoze cyane asante cyane murakoze cyane asante murakoze cyane tante asante abandi murakoze asante sana asante sana murakoze asante sana baracyaza yes asante sana asante sana murakoze asante sana okay mugere vuba mwihute gato gute buhoro vuba okay all right vuba twihute murakoze cyane asante yego Madam, okay I love you so much. asante sana mwihute yes mwihute mugire vuba katwibwire ko muze mwese hano muhagarara hano noneho tubirangize ariko ntihaza bose ga hasigaye bangahe turamenya umubare reka ndaza kubasanga aho ngaho naho ubundi ntabwo turi bubivemo ariko naho muri nabo ntashoboye ko mbashimira kubakora mu ntoki mbakoze mu ntoki mumenye ko mbashimiye nk'abandi bose nabo twakoze mu ntoki rero ubushize nababwiye ko igikorwa cy'ingenzi tumazemo hafi ku kwezi ibintu byagenze neza hasigaye ibiri imbere by'umurimo byo gukora ndetse bidushakamo imbaraga nyinshi zirenze izo tumaze gukoresha mu byo turangije ariko sinshidikanya ko nabyo bizashoboka kandi bizoroha bitewe n'ubushake n'imbaraga
nuko mbese u Rwanda rwacu runyuze muri byinshi, banyuze mu bibi, uribuka babitubwiye, Sadati yabitubwiye n'abandi. Biriya bihora bigaruka mu bitekerezo byacu, mu byo dukora byose, ko u Rwanda rutasubira mu byo twanyuzemo. Ariko ibyo byose ndagira ngo nshimire, hari n'inshuti zacu ndetse zabanje ari inshuti zigera aho ziba n'Abanyarwanda. Ndabashimira cyane, bari hano bamwe, abandi ntibashoboye kuza, ntibari hano, wenda bazagira ikindi gihe baza. Ndabashimiye izo nshuti z'u Rwanda ndetse zabaye Abanyarwanda, bitangira u Rwanda nk'uko namwe ba nyirarwo murwitangira. Ariko iby'u Rwanda n'Abanyarwanda kurwitangira biri mu mateka yacu tumaze kubakana, ndetse n'ubu bikaba bigeze no mu rubyiruko nyine rwahoze ruvugwa, Gen Z. Urubyiruko ruragenda rufata imico y'abakuru babo, y'ababyeyi babo mu gukorera igihugu. Iyo ikaba ari politiki ijyanye n'ubundi aho duturuka. Ariko ngeze ahangaha, reka noneho mpamagare ese abakuru ba politiki, bitwa ya politiki dukorana bari hano, bahageze. Aha, nagira ngo byereke ko iyo politiki ya RPF yabaye n'iy'Abanyarwanda. Karibu. Nagira ngo mbashimire mu izina rya RPF, mu izina ry'Abanyarwanda, ndetse mbashimire ko twafatanije. Biriya nyine tuvuga 100%, ndetse tukaba twararigezeho. Buriya 99 n'ibindi bice baba bageze ku 100%. Impamvu biba 100% harimo n'abayoboke b'imitwe ya politiki dukorana. Nagira ngo rero by'umwihariko mbashimire. Uko twubaka igihugu rero ni ukuhe? Ni ukugishyira hamwe, unahereye no kuri ariya mateka yagisenye ikakigira ubusa mu gihe kimwe. Ariko ibyashibutsemo bivuga ko tutari ubusa. Ni rwo rugendo rurimo rero twebwe ubwacu kumenya ko tutari ubusa, n'undi uwo ari we wese akabimenya. Igihugu icyo ari cyo cyose cyangwa abantu cyangwa bagira inshuti bakagira n'abanzi. Dufite inshuti rwose. Iyo rero duhereye ku mbaraga zacu dufatanyije n'inshuti, ibyo tugeraho ntibigira uko bingana. Ariko mu muco wa RPF ntabwo twirara.
dukorana neza nabo dushaka gukorana neza n'abashaka ko dukorana neza rwose tukababera inshuti bakabimenya ko iyo batwizeye ntabwo dutenguha ari abanzi nabo turabahendahenda turabinginga tukabingingira kugira ngo tubane dukorane ariko iyo banze bakumva ko bagomba kuba abanzi ntabwo twitenguha ntabwo tubatenguha kumenya ko turi abanzi koko nabivuga ngo nabivuge no mu Cyongereza for friends we are very good friends. They should rely on us. We won't disappoint. We won't disappoint our friends. For our adversaries, for those who don't wish us well, we always extend a hand of cooperation. We always show them that we can actually work together. But should they choose to keep us as enemies or as our enemies, to keep themselves as our enemies? And by the way, in all those things I'm saying, Rwanda, Rwandans, RPF, we never take things for granted. Even our peace and security, we don't take it for granted. So for our enemies, we always try and show them that we can work together. But should they choose to keep us as enemies, we also make sure that we don't disappoint. In fighting back. That is the spirit, that's the nature, that's the philosophy of RPF, and which has become a Rwandan culture and philosophy. Whether you belong to RPF or to other political groups, I think we have all become one. As I was just talking about these leaders standing here before us, who have joined with RPF, joined hands, and we are building the country in the right direction. So this is our task. This is our pride. This is everything about us and for us as we need it, as we want it. Sinzi rero ko nabashimira, ndagira ngo itabe ijoro ryose, ahubwo icyo nakora nyuma yo kubashimira ni ukubasaba ko twakwishima.
mwarakoze cyane pe. Mbisubiremo kandi ukomeze utubere umuco uzatugeza no ku bindi tutarageraho tukifuza kugeraho, bityo bikomeze bituviremo imbaraga za buri gihe. Ariko nsubire kongera gushimira inshuti z'u Rwanda ndetse zimwe zabaye abanyarwanda ko turi hamwe, icyangombwa ni ukubaka no kwiyubaka. Murakoze cyane. Njye ntabwo nzi kuririmba, nari kubaririmbira ariko murakoze.